God up. Aro, ego mzee. Jimmyzzo mwana wa. Umezute mwana wa. Asa komenuka mu cyaro wenda kugufunga. Kubera kwiba mwana wageze mu mujura bireka cyangwa uracyakomeza kwiba mwana wa. Oya da ntago nyiba da. Ntago nyiba rwose dore mu mujyi rwose ngumbayeho neza. Meruka gasuperi rero ari kwivugisha. Mwana wangu agiye kukuroga ngo kubera yuko mwana wa mutwara imene y'umugore urayigurisha urayiterokana mwana wa agiye kurogeza. Ubwo rero numvise ari kuvuga ngo barakohereza ibintu ngo mwigi mwana wa uzayiwirinda kurya amagi mwana wa. Ubwo rero n'akazi kawe kuko rero n'ingeso yawe mwana ubwo bizagukoraho ubwo n'inda yawe uzabuzize mwana wa n'ubiryaho ukabirengaho mwana wa. Wirinde n'akazi kawe mwana wa nuzikorera inyonzo ku mutwe ntuzajya ngo sinakubwiye nugira ngo sinakubwiye mwana wanjye. God have mercy upon us. Yena urwo rutwe muri Kigali ugira ngo barakina mwana wa. God have mercy upon us. God have mercy upon us. Hello. Eko Jimmyzzo mwana wa. Amakuru muzee. Harya kagahene kanje bari bagatera indara nako bari bakabangurira. Ese ntago bakubwiye karahaka. Mwana wa kacikiziriko karagenda kajya kona imyumbati y'abandi kabyimbinda mwana wanjye twara kabaze ku munsi mukuru. God have mercy upon us. Mzee mwandirire hene Urimo satani. Twara kabaze niko twariye mwana wa ubwo zuru bitarahuranye n'umunsi mukuru mwana wa ubwo urumva tutaratomboye. Twarakariye mwana wa twarakariye. Ako kinyo katakubwira. Ngira ushaka kandi ukohereze. Nyohereza nayo mugira iki? Akarya umuriro n'ubwo ari papa.